Amateka ya King James, indirimbo ze zose yakoze, ubukwe bwa King James. Abazi ko King James ubu afite umwana n'umugore, ko yakoze ubukwe, ni bakeya. Ubuzima bwe bwite ntabwo akenshi akunze kubushyira cyangwa se ngo abucuruze ku mbuga nkoranyambaga. Icyo nicyo atandukaniyeho n'abandi bahanzi cyangwa se abandi basitari. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru, Pero TV Happy. Ngiye kubagezaho amateka ya King James n'andi makuru akurikira. King James ni umuhanzi wakunzwe cyane, yigaruriye imitima ya benshi, akaba aririmba injyana ya R&B. King James akaba yarazanye umugore, ubu akaba afite umwana nk'uko yabyiyemereye. Afite umwana n'umugore, ariko ubukwe bwe uburyo bwabaye ababizi ni bakeya cyane. Bwabaye mu buryo bwihishwa, ariko ubukwe bwa King James yabugize ibanga. King James, impamvu atajya acuruza ubuzima bwe bwite cyangwa se mu gihe yakoze ubukwe cyangwa ikindi kirori abishyire ku mbuga nkoranyambaga bicuruze bibyara amafaranga, King James afite uruganda rutunganya kawunga, ni umukire cyane, afite amafaranga atubutse cyane, ikofi ibyimbye. King James rero ngiye kubagezaho amateka ye. King James akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki 25 z'ukwa munani 2017, nibwo yatangiye gukoresha urubuga nka YouTube. King James kandi akaba afite abantu bamukurikirana bangana n'249,000, nibo bamaze kwiyandikisha mu muryango we, bakurikirana ibyo akora buri munsi. King James akaba amaze kugeza indirimbo cyangwa se amashusho ku rubuga nka YouTube angana na video 44. Ngiye kubagezaho indirimbo za King James. King James mu minsi mike yasohoye indirimbo bita Ride or Die, kandi akaba akomeje gutanga ubufasha, akaba ari gukoresha abaproducer bakizamuka batazwi, akabazamura n'abandi bose bafite impano, atanga collabo ku bantu bose bakizamuka. Ni umuhanzi ufite umutima mwiza kandi ufasha kurusha abandi bahanzi ugereranyije n'abandi bahanzi. Imwe mu ndirimbo iyo nari ngiye kubabwira ni Ride or Die, akaba yarakoze indirimbo Ubudahwema, Ejo, hakaza Mfata, Sinshaka kuryama ubabaye, hakaza Turacyari babandi, hakaza Uyu mutima, hakaza Ikiniga, hakaza Kimbagira, hakaza Nzakuguma iruhande, hakaza Inshuti magara, hakaza Hinduka, hakaza Ubushobozi, hakaza Pinene Pinene, hakaza Pinene, hakaza Reka gukurura, hakaza Habe namba, hakaza Nyabugogo, hakaza Ubudahwema, hakaza Ndagukumbuye, hakaza Nyamara, hakaza Mapupeti, hakaza Yabigize birebire, hakaza Ameze neza, hakaza Isura cyankunda, hakaza Igitekerezo, hakaza Hari ukuntu, hakaza Nyuma yawe, hakaza Uri mwiza, hakaza Aba bose, hakaza Nyuma yawe, hakaza Agatimatima. Ndakeka indirimbo ari izo ngizo yakoze, ni indirimbo nziza cyane. Abantu bakunda injyana ya R&B, abafana be bose aho muri hose ndabasuhuje. Nyagasani nakomeza abaho umugisha utagabanyije. Ikindi, niba ugeze hano muri uyu muryango, uramenye ntugende umeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bitegeshwe. Niba wageze gukora partage, like, comment, s'abonner, kugira ngo uzajye ubona amakuru agezweho n'amateka na politike na diplomasi, byose tubibagezaho.